Ndabasuje mwese mukomeje gukurikira BTN TV muri aya masaha nitwa umufasha Fabiola ngiye kubagezaho amakuru mu rurimi rw'Ikinyarwanda ndi kumwe na Jeff Niyonzima ku buhanga bw'ibyuma tubahaye ikaze Ikaze makuru ku buryo burambuye Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yagaragaje ko ibihugu bya Afrika biri inyuma cyane mu rugendo rwo gukingira icyorezo cya COVID-19 mu gihe ibindi bihugu bitandukanye ku isi byo bigenda birushaho gukataza muri uru rugendo ibi Perezida Paul Kagame yabigarutseho hejo kuwa 17 Gashyantare 2021 mu kiganiro yagiranye n'umunyamakuru wa CNN Richard Quest uyu maze iminsi mu Rwanda iki kiganiro cyagarutse ku ngingo zitandukanye zirimo ibikorwa byo gukingira icyorezo cya COVID-19 ku isi ingaruka zayo ku bukungu ndetse na demokarasi Perezida Paul Kagame yavuze ko kugeza ubu bihugu byinshi bya Afrika bitari gukingira mu gihe ibindi bihugu bikataje muri uru rugendo yagize ati turabona ibindi bice by'isi bikingira twe ntiturabikora nitwabonye inkingo nyinshi ibyo bivuze ko tukiri inyuma kure ku murongo kandi huko mbibona bamwe mu bantu ntibari ku murongo na gato gushaka urwo rukingo Perezida Paul Kagame yakomeje avuga ko u Rwanda rwo rwiteguye kuba rwakingira ndetse no kwakira urukingo rwayo rwo rwose rwagaragaza ubushobozi yagize ati turi ku murongo turategereje tuzafata inkingi zari zo zose zizaza kandi tukabwirwa ko zikora yaba Pfizer cyangwa Moderna turashaka kubona zimwe muri zo vuba bishoboka Perezida Paul Kagame yavuze ko hatari ubwa mbere Afrika yibagiranye mu bikorwa bitandukanye bihuriweho n'isi ahanini biturutse kuko igaragarira abantu yavuze ko icyo ari ikibazo Afrika yakunze guhura nacyo ariko gikwiriye gukemurwa imaze ibintu bikagenda neza naho kubijyanye n'ingaruka za COVID-19 ku bukungu Perezida Paul Kagame yavuze ko kimwe n'isi yose u Rwanda narwo rwatangiye kubona izi ngaruka ndetse kugeza ubu ibihugu bike ku mugabane wa Afrika nibyo byatangiye ibikorwa byo gukingira COVID-19 kandi byinshi muri ibi birimo n'u Rwanda byatangaje ku mubare w'inkingo byabonye ari muto cyane ku buryo zizakingira abaturage bake Muyandi makuru twabateguriye abahinzi bo mu gishanga cya Rutendera igiherereye mu karere ka Ruhango mu ntara y'Amajyepfo baravuga ko ibiza biterwa n'imisozi ihanamye ngo bigenda bibateza igihombo igikorwa cyo gutangiza igihembwe cy'ihinga B rabu yabasabye kwitabira ibikorwa byo gushinganisha ubuhinzi bwabo Mahoro Samson arakomeza n'inkuru ku buryo burambuye Ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuhinzi mu Rwanda Labu cyifatanyije n'abahinzi bahinga mu gishanga cya Rutenderi giherereye mu ntara y'Amajyepfo mu karere ka Ruhango murenge wa Kabagari gutangiza igihembwe cy'ubuhinzi be gisanzwe kizwi nk'itumba abahinzi bahinga muri iki gishanga babwiye BTN TV ko ubuhinzi bakoreramo bubafasha cyane kuko bwahinduye ubuzima bwabo dore ko ngo babasha kwiteza imbere no kwikemura ibibazo iki gishanga cya Rutenderi duhingamo ibishyimbo n'ibigori bidufitiye akamaro cyane nk'ibigori biradutunze turahinga tugakemura n'ibibazo byo mu rugo tugatangaza mitiweli dufite n'abanyeshuri tukagice tubamarira n'ukuri iterabira bitumariye cyane nta kibazo mbere tutarajya muri koperative nta musaruro twabonaga kuko tutari tuzi gukoresha inyongera musaruro ariko tubona umusaruro ku buryo umuntu ashobora kugira imifuka igera muri 5 y'ibigori yajyana akaba yabona ibihumbi bigera muri 200 bikamugirira akamaro bavuga ko kandi guhingira mu matsinda ndetse no gukoresha amafumbire mvaruganda yahinduye imihingire yabo aho bahera basaba abahinzi bagenzi ba kwitabira guhinga bya kijyambere tugihinga umuntu agihinga ukwe nta n'umusaruro twabonaga wikubiraga ku ruhande rwawe nta n'umurima ufite ari akarima gato ariko kuba twarabonye hano muri Rutenderi urabona nka broke ebyiri ukazihingamo ugasarura rwose ukabona ni byiza abahinzi bagenzi banjye icyo nabashishikariza bwa mbere na mbere ni ukujya muri koperative kuko cyane cyane ariko cyane niba utajya no muri koperative ukamenya guhinga kijyambere cyane cyane ibyo guhinga gushyira mu dusigaye dukoresha twarabibonye byatukiriye akamaro cyane mbere tutarajya muri koperative nta musaruro twabonaga kuko tutari tuzi gukoresha inyongera musaruro ariko tugire muri koperative badukangurire gukoresha inyongera musaruro ibishingwe nka biri reba twarabifataga tukamyangizamo hano igishyimbo aho kiguye
ataragafumbire nyine ntago cyakuraga ariko bigaragara ko aho dutangiye guhingira dutera mu mwobo bigaragara ko ari habone ku musaruro nibigori kandi ntago twari tuze kubihingamo gutyo nabyo twajyaga tubitera imbere tukanyanyageza mu bishyimbo noneho umusaruro ukaba muke nta muntu wari uzi kugira ibiro 50 by'ibigori cyangwa agira ibiro 30 by'ibigori ariko ubu ngubu umuntu ashobora kweza n'imifuka igera muri 5 y'ibigori abahinzi kandi babwiye bitenti fiko bagifite imbogamizi ikomeye aho imvura nyinshi ituruka ku misozi ihanamye kigaragara mu karere ka Ruhango ngo yangize umusaruro wabo ku buryo bukomeye aho bahera basobozi bw'aka karere kubafasha kurwanya isuri imbogamizi zo iki gishanga twagize ni imvura imirima yaragiye turahinga imvura ikaba nyinshi cyane cyane nk'ibishyimbo iyi sezo irangije ntabwo twasaruye neza kubera imvura twarahombye cyane cyane nicyo kintu tuzira cyane ibishinga cy'ishyaka cyacu sinzi kiretse tugize nk'umuterankunga rwose akaza akaturebera igishyaka akagikora neza teze hiki nitugira amahirwe ibihe bikaba byiza rwose twiteze ko tuzasarura tukabona umusaruro rwose kuko umuhinzi wa kera twarahingaga wahinga umurima ugashyiramo ibishyimbo ugashyiramo umwumbati ugashyiramo umugozi ugashyiramo na cya kigori byose ugasanga ni ibintu bicucitse ugasarura ukabona nta musaruro ariko kuko asigaye ari igihingwa kimwe duhinga ukwaki ikindi ukwacyo kose bifite akamaro cyane agana bitent umuyobozi w'akarere ka Ruhango wungirije ushinzwe ubukungu Rusibana Jean Marie Vianney yatubwiye ko nk'ubuyobozi bw'akarere bari baje kwifatanya n'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuhinzi n'ubworozi lab mu gutangiza igihembwe cy'ihinga B kandi ngo byagenze neza ku birebana no kuba abahinzi bavuga ko ngo umusaruro wabo wangizwe n'ibiza uyu muyobozi yabwiye bitent ko nk'ubuyobozi bw'akarere batangije gahunda yo guhashya ibiza cyane cyane hibandwa kwita ku bidukikije asaba abahinzi bo muri aka karere gukora ubuhinzi bw'umwuga bubateza imbere baje kwatangira igihembwe cy'ihinga cyabe kugira ngo twifatanye n'abahinzi mu gutera ibigori kuko hano muri kino gice muri no season bahinga ibigori rero niko kazi twakatuzanye kandi tubonye byagenze neza tubonagashoje twishimira ko abahinzi bamaze kumva ko gukora ubuhinzi bw'umwuga bibateza imbere arakoze mugenzi wacu Mahoro Samson inkuru ku buryo burambuye muraza kuyikurikira mu makuru yacu ataha myandi makuru twabateguriye bamwe mu baturage batuye mu murenge wa Mpanga mu karere ka Kirehe bavuga ko barembejwe n'inkoni z'abashumba bo mu kirengo witwa Kadogo aho bavuga ko ibibazo byabo babigeza kuri Libu ariko bikaba iby'ubusa ni inkuru ya Yusufu ubona bagenda Umuturage witwa Bikira Imana Emmanuel utuye mu mudugudu wa Mutwe mu kagari ka Nashu mu murenge wa Mpanga mu karere ka Kirehe aravuga ko aherutse gukubitwa n'abashumba b'inka z'uwitwa Higiro Je uzwi ku izina rya Kadogo ibi ngo bikaba byarabaye igirondo ry'abafata ribabaza aho bajya nyuma y'amasaha bityo ngo bakamwadukira bakamukubita igihe yari agiye gutabara ndetse no kubaza icyateye impagarara ari naho ahera asaba ubutabera ubwo hari ku itariki 19 hari mu ijoro zishyira saa 5 saa 4 ubwo nari nsohotse mu nzu na numva urusaku ruri imbere y'umuryango ubwo nsohotse sanga ni abanyerondo bashyamiranye n'aba bagabo b'abashumba none nabashe kugira ngo mbaze ese nabashe kumenya umunyerondo urimo ndamuhamagara ese kanaka bite ko numva mwagumye gushyamirana hano imbere y'umuryango bite aterekaga duhagaritse abantu b'abagabo hano banze kutubwira amazina bahanga no kutubwira aho bajya ubwo noneho hari ku kwezi noneho nk'aba akabashuje koko nkabona bari kubasanga bari umwe afite inkoni ebyiri undi afite inkoni imwe nkabona bari kubasanga ngo bakubite nari mpagaze imbere y'igiti imbere w'umuryango noneho ubwo abanyarwanda nabo bakagenda bicuma abandi babasatira bashaka kubakubita nta kintu babugisha noneho ubwo niko nagiye gutya sinzi umunyarwanda agiye gutya asa nk'usubira gake ahagarara gake ubwo baranyarutse bamukubita inkoni hano ku kaboko ubwo bamukubise inkoni ku kaboko nayamagaze ku giti imbere w'umuryango gutya ubwo yahise asubira inyuma none nk'igihe nanjye mbonye bikuba nk'aho nakagiye nagakinga umuryango ninjire mu nzu baba bamurije inkoni abashumba uko ari babiri nagiye ngo mu mfere y'imbere y'inzu ubwo babonye ukuntu ndi kuva ari amaraso ari kubagwaho bahita bandika abanyarwanda nabo batanga urusaku bageze nka hariya ngiye ndifuza kugira ngo menye ko abantu bafungiye bari mu rukiko nk'uko bambwiye ko bari mu rukiko
uko nanjye tuburanye nabo bambwiye icyo bansaga simbazi nanjye nibanze. Abaturage batandukanye bo muri uyu murenge wa Mpanga baganiriye na BTN TV bashimangira ko muri aka gace higanje inkoni zabo bashumba bahigira. Ibyo bamwe bitanga hingero ko bakubiswe bityo ngo bigapfa ubusa, bakibaza impamvu abakozi bakadogo badafatwa ngo bahanwe bikabayobera. Nanjye naje mu bantu bahuruye nsanga uko umusaza baramugushije ndetse bageza kutwiyereka inshuro zijya muri ebyiri tubirukaho baradusiga. Rero mu byo twaje dutabaza umuti w'umujyana ariko iyo usanga higiro kadogo bahangamye abaturage n'ahangaha. Timaboneye nta moto ushaka kugira mu ifambu ye ngo ave amahoro. Abo bashumba biwe bamaze kubita abantu ubugira kangahe gatatu umuduga mutwe witwa Kayisite yarakubiswe ipfa ubusa, Sakindi yarakubiswe ipfa ubusa bamugishije mu buriri, uyu mugode yarakubiswe biyarangira. Ubwo rero ni ukuvuga rwose kaduha niba ari umunyarwanda nk'abandi niba se wenda hari inashaka kuhagira hiwe ntabwo tuzi nkongera ngo icyo badukoye intanga mu kari kanashu. Kadogo aroroye ariko abashumba be nibo baturembeje cyane kandi urugomo cyane cyane baraza bakanywa hano mu mudugudu barangiza mu gutaba bagakubita n'uwo babonye wese bagakubita. Umunsi uyu musaza kubitwa rero nari ndi ku mutekano ku irondo ubwo abo twari turi kumwe twe twicaranye ku gasantere ahantu nka hariya nkomeza kumva amajwi y'abantu bahagaze mu muhanda ari rwo ruhande rw'uyu musaza ku muryango ujya kumufata akaboko ngo mujyane mu rugo iwe bahita bankubita inkoni yamwe na kaboko ankubita n'indi hano ku bitugu. Wa wundi wari kumurika n'itoroshi nawe yahise agongwa n'igiti yitura hasi itoroshi arayijugunya arirukanka. Iyo cyifuzo mfite ni iki? Njyewe nararenganijwe kandi ndenganwa nari ndi ku mutekano icyo nshaka ni ukunsubiza agaciro kanjye nambuwe kuko uriya uriya mutekano ntabwo yaza kongera kumbwira ngo ninjye kuri irondo ndi nzi ko ndi bugere ku kwirondo nk'uko yabimbwiye nkakubitwa. Ubwo twageragezaga kuvugana na Higiro James uzwi nka Kadogo ku murongo wa telefone ntibyadukundiye ariko no mu butumwa bugufi yaduhaye yavuze ko iby'aya makuru nawe abizi kandi ko bizakemurwa n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha. Ni mu gihe kandi twagerageje kuvugana n'umuvugizi w'uru rwego ntibidukundire, yewe n'ubutumwa bugufi twamuhaye ntiyabusubiza. Mu gihe yagira icyo adutangariza tukazabibageza mu makuru yacu ataha. Yusuf ubona bagenda BTN mu karere ka Kirehe. Arakoze mugenzi wacu Yusuf ubona bagenda. Muyandi makuru twabateguriye, benshi mu bakozi ba kampani yigenga irinda umutekano yitwa Excellent Investment Company baravuga ko ingo zabo zigiye gusenyuka ngo aho bamwe bamaze no kwirukanwa mu mazu ukubera kwamburwa, bakavuga ko kwambura iyi kampani yabigize umuco. Ibarusha impuhwe bihoye iki Kevin Christian yavuganye na bamwe muri aba bakozi. Ikibazo dufitanye nabakoreye kuva mu gihe cya corona itangira naraje bampakazi ndakora mpakora amezi ane nta faranga barampa babwira ngo bazaguhera rimwe bazaguhera rimwe. Bigera ubwo rero mbireka nakoreye Nyamirambo nkorera kuri wasake ya hano nkorera no kuri State Tower ndabahendahenda nabura ngo bampe na make banga kuyama bandindagiza gutyo. Twajemo twebwe batwizeza kujya baduhemba ariko nibabikorere igihe babe batubwiye ko zaba baduhembera iminsi 15 ariko mu iminsi 15 kujya baduhemba ahubwo turakora paka warambirwa ukijyana bo badushyiriyeho n'itabwaho ko ntaho ngo twabarega. Maze amezi atatu batanyishyura kandi inzu mbamo ndakodesha mfite umugore n'abana kandi naje kuyikora mbona ntiyenda najya mbonamo ka mitiwere nkabona nayo kwishyura inzu yose hamwe nakabaye mbishyuza 120,000. Byageze n'ubwo mbaka 90 baranga bigere n'ubwo mbaka na 20 kubera baranga barananira banga kuyama. Twasubiye inyuma ubu abadamu wacu twarasereye n'ingo zacu bavuga atako n'akazi karimo cyangwa muyajyana mu bandi bagore kandi turengana. Ubu njye tuvugana ndabishyuza amezi atatu ndabishyuza umunsi ku munsi bakamwena amafaranga ahari kandi aho nkorera kuri hatiranti bose wa hatiranti yaranyibwiriye ati amafaranga narayishyuye ahita nabahamagara ko kanya ati kuki mudahemba sekirite kandi aba yakoze yitabira umurimo koko. Baramubwira ati tuzamuhendesha ejo byakunze kubyara ejo hagenda hajya gukunda ukwezi gutyo kugira amaginga yabanze kuduhemba. Kampani igira ikibazo cyo kudahemba abakozi babo. Nkangaha twebwe dukorera muri iki kigo abagiye bakorera benshi babimye amafaranga
hari nabandi bagiye bahanyura banirukanwe bahagaze nko muri cyage cya covid ubushize bose barishyuje amafaranga yabo barayabimye bamwe ndabazi rwose neza nkubwije ukuri ikampani urayibona naho wanyura hose aho wabona umugadi waho ukamubaza nta namwe ngiye nzi neza ko wasanga bakoranye neza amafaranga umukiriya barayatanze ariko bo ntibatange amafaranga ku mugadi abo bayobozi bacu nibatubere maso batugere babasho kutugira aho tutagera twebwe batugereye kwa abantu batwishyurize amafaranga yacu kuko turababaye cyane turababaye dukora tugiye twiteza imbere kuko kwiteza imbere ahubwo twiteje inyuma ingaruka ni nyinshi cyane imiryango yacu twarasonganye rwose n'abanga ririmo twebwe turanakodesha mu mujyi wa Kigali baradusoheye mu mazu yabo bavuga ati yiba mudahembwa mwarika ko kazi ingaruka ze ni nyinshi cyane ubu tuza gukora dushonje twiziritse umukanda kubera kuduhemukira banga kuduhemba kandi nacyo tuba tutakoze bishobora no kugutera n'uburwayi cyangwa no gutekereza nabi Eka amakuru yacu tuyakomereze mu karere ka Rubavu aho abaturage basaba ubuyobozi kwihutira gufasha umwana w'imyaka 17 yafashwe ku ngufu n'uwamukuye ku ishuri ngo maze akamugira umukozi wo mu rugo uyu mwana kuva icyumweru dusoje yakorerwa aya mahano ntarahabwa ubutabazi cyangwa ngo apimwe arebwe niba nta burwayi yigeze aterwa none kuri ubu ngo ari gusiragira bitewe n'uko uyu mugabo yafashwe agafungwa ngo uyu mugore we agahita amwirukana atanamuhembye Ndayiro Valence Papi yavuganye na bamwe mu baturage bari bahari kuri uwo munsi none ni umunyarwanda nago ngo kugira uburenganzira nk'ubwo nako dufite ubwacu kuko nicyo kintu kizima mu buzima ugomba gukoresha kuko nawe ni umuntu nk'uko nawe uri umuntu agomba kugira uburenganzira nk'ubwo mfite n'ubwo nawe ufite ntabwo ari uwo gufata ku ngufu urabona ni n'umwana muto urumva rero njyewe nicyo cya nyuma navuga kuko ni umuntu nk'abandi akagira n'uburenganzira nk'uko abandi bagira uburenganzira icyo numva uyu mwana yafashwa bakagombye kumuba hafi no mu buryo bw'imibereho kabone ko ubu ntacyo gishoboye kwikorera kubera ubuzima abayemo no guhangayika abamugaye bagenze bamufasha na karere kacu kakamufasha kugira ngo abone aho aba akabona n'abavugizi bo kumuvugira ubuzima bwe bukagenda neza njye numva uriya mugore asigaye mu mutungo kandi niwe wamureraga twumva ko kuva mu kwezi kwa kane atigeze amuhemba 2800 kugeza muri uku kwezi dufite kwa kabiri yamuha igihembo cye nubwo umugabo wafunzwe akamuha igihembo cye kandi mu by'ukuri niba yanaramuteye inda cyangwa sida ibyo bintu bikaba byakurikiranwa hakazamenwa igikwiriye uri wa mwana hakurikijwe amategeko harya ngo amufashe ku ngufu yitwa nde ni mu buhe murenge n'akagari ni mu kagari ka giko ni mu kagari ka gikombe umurenge wa Rubavu uwamufashe yitwa nde yitwa Maniriho Jean Pierre kandi yamufashe yaramukuye mu ishuri yamubujije kwiga yamubujije kwiga mugira umukozi icyo nacyo cyarebwa urumva ko ubuzima bwe yabwishye iteka ubuzima bwe yashatse kubwishye iteka kumukura mu ishuri akamugira umukozi yarangiza kumugira umukozi akamugira akongera akamufata ku ngufu ubuzima bwe yabwishye iteka arakoze Ndahiro Valence Papi naho Minisiteri y'ubuzima mu gihugu cy'u Rwanda yaratangaje ko abantu batatu bahitanywe n'icyorezo cya covid-19 mu gihe abarwayi bakize bo biyongereho 443 abitabye imana n'abagabo batatu barimo babiri b'imyaka 57 na 38 wo mu mujyi wa Kigali ndetse n'undi umwe ufite imyaka 68 wo mu karere ka Bugesera abantu batatu bishwe na covid-19 babatumye umubare wamaze kwicwa n'iki cyorezo mu Rwanda ugera kuri 243 ni mu gihe abanduye bo biyongereyeho abagera ku 122 mu Rwanda hamaze gufatwa ibipimo bya coronavirus 960 n'igipimo kimwe asanzwemo abanduye bagera ku 172,716 muri ibi 15,918 barakize ni mu gihe kandi 5,555 bakirwaye bari kwitabwaho
kugeza abarwayi 11 nibo barembye ndetse bari kwitabwaho byihariye mu Rwanda. Dukomeze twirinde COVID-19. Mubyeyi, nuramukugize umugisha wo kubyara, uhangayika wibaza uzakura ibikoresho byiza bizaherekeza umwana wawe kuva uruhinja kugeza kuze. Iturize maze uyihahire muri Turize Ubeho Shop. Niryo duka rukumbi rifite ibikoresho byiza kuva ku by'isuku nka pampa, renjete, amabase meze yo kumwogerezamo n'ibijyana nayo, imyenda wamwambika mu gihe cy'ubukonje cyangwa cy'ubushyuhe, yaba ari mu rugo cyangwa se wamusohokanye. Bagufitiye bibero nziza cyane, amasani meza n'ibijyana nayo bizagufasha kugaburira umwana wawe kugeza kuze. Muri Turize Ubeho Shop kandi tuzanagwa ibikinisho birimo nk'imodoka nini umwana yicaramo akitwara. By'akarusho ni twebwe duhagarariye pampa na renjete bya Iturize Baby. Izi pampa zahawe icyemezo cy'ubuziranenge na RSB kandi ubuhanga zikoranye buyisuka umwana wawe dore ko zishobora kujyamo hafi litiro 3 z'amazi. Dusanga mu mujyi wa Kigali muri downtown muri etage ya 2 mu muryango wa S80 ateganye na La Galette, ndetse niba wifuza kurangura uduhamagare kuri 0782 74 13 71. Inkubi y'umuyaga ni ikiza cyangiza byinshi harimo no gutwara ibisenge by'inzu. Minemira kangurira abantu gukoresha fil galvanize cyangwa imigozi yabugenewe mu kuzirika ibisenge, bakazirika neza sharpante zigakomera, bagafatanya neza ibiti bya mwikorezi n'ibyo basakariraho amabati bita traverse na rampa. Waruzi kwa tumiza smartphone ya gahebuzo muri Tekno Yes Phone tukai kujeza hii wawe. Hamagara 0788 21 13 25 utumizi yawe tuyikugeze mu kanya nkako guhumbya. Ndavuga Come on 16S na Come on 16 Premier ikesha amafoto kubwa megapixel 64 ifata amavideo mu buryo bugezweho bwa slow motion ikagira ububiko bw'amajiga 128 yose, RAM y'amajiga 8 na Android ya 10. Tugakufite izindi nka Come on 15 na Come on 15 Premier, Sparks 5 na Sparks 5 Pro, Pouvoir 4 ibiko muri rimisi na yose n'izindi nyinshi. Tugushyirira amatifirisi na aplikasiyo zose hifashishijwe imashini yabugenewe, tukanaguha garanti y'amezi 13. Uguze wese tumuha interineti y'ubuntu n'izindi mpano zitandukanye. Wanadusanga mu mujyi rwagati hafi ya City Plaza, ahamanitse igitelefone cya Rutura cyanditseho Yes Phone, na Nyabugogo mu mashyirahamwe hafi ya MTN Center na Airtel Center. Turashize papa Sam. Mama Sam, nukuri nawe uru rubanza rwagutsinda. Si wowe watekesheje iki kirungo cya sante. Nukuri rwose mujye mwihanganira abantu. Ikirungo asante, wowe ugiye guteka inyama, ibishyimbo, imboga, ipilawu n'ibindi biryo byose ugiye guteka, ntihaburemo ikirungo asante kuko uburyohe bwo ni abifuza kukigura muragisanga mu mabutike atandukanye. Ikirungo asante ni Genuine Reflexology Center. Uwamenye iki kigo nzahura buzima ntazahazwa n'indwara z'imitsi cyangwa iz'ingingo, kuko aba bahanga bazihangamura bifashishije reflexology bwa buryo bwihariye bukangura imyakura. Yaba ari n'umwana wavukanye ubumuga baramufasha mu gihe gituma umubiri ugasubira mu buryo. Ubu buhanga Genuine Reflexology Center yifuje ko tubusangira ngo twikorere reflexology ubwacu cyangwa tuyikorere abandi. Ubu dufite Reflexotherapy TV kuri YouTube, twigiraho amasomo ya reflexology ku buntu. Naho ubumenyingiro bushingiye ku bushakashatsi bwakozwe n'aba bahanga tukabuvoma ku rubuga wa@nextreflex.com ku mafaranga 10,000 gusa. Inzira unyuramo wishyura nayo urayisanga kuri uru rubuga. Sobanuza kuri 0788 40 962 64. Bitihise ugere kuri Genuine Reflexology Center ku Kimironko aharebana na REG ishami rya Remera. Neza
bazaniye amakuru meza. Waruzi ko ushobora kuba wahaha aho uri hose mu gihugu, hanyuma tukabikugezaho mu gihe gito cyane. Nta kindi bigusaba, ushobora kuba wadusura kuri website yacu kuri www.ahupa.net cyangwa se ukaba watwandikira kuri WhatsApp kuri nimero iri hasi, ubundi ukihahira kandi byoroshye cyane. Twandikire hanyuma tubikugezeho aho uri hose. Kaze makuru avugwa hanze y'u Rwanda na makuru tugiye guhera mu gihugu cya Tanzania. Umunyamabanga mukuru w'ibiro bya perezida wa Tanzania, ambasaderi John William Herbert Kijazi, yitabye Imana. Itangazo ryasohowe n'ibiro by'umukuru w'igihugu ryavuze ko ambasaderi Kijazi w'imyaka 65 yitabye Imana kuwa 17 Gashyantare, aho ni ku munsi w'ejo, aguye mu bitaro byitiriwe Benjamin Mkapa biri mu mujyi wa Dodoma, aho yari amaze iminsi arwariye. Leta ya Tanzania ntiyatangaje icyaba cyamwishe, gusa ambasaderi John William Herbert Kijazi asize umugore n'abana batatu. Apfuye mu gihe hari hashize amasaha make Vice Perezida wa Zanzibar Saif Sharif Hamad nawe apfuye azize icyorezo cya COVID-19. Ambasaderi John William Herbert Kijazi guhera mu mwaka w'2007 kugeza 2016 yabaye ambasaderi mu bihugu bitandukanye birimo Buhinde, Singapore, Sri Lanka, Bangladesh ndetse na Nepal. Mbere gato yo kugirwa ambasaderi kuva mu mwaka w'2002 kugeza 2016 yari ministri w'ushinzwe iterambere ry'ibikorwa remezo. Reka tumwifurize iruhuko ridashira. Muyandi makuru avugwa hanze y'u Rwanda, umukecuru w'imyaka 94 witwa Edna Batista da Cruz, uyukomoka mu gihugu cya Brazil, yahuye n'uruva gusenya ahubwo yarimo kwishimira ko yahawe urukingo rwa COVID-19, maze imodoka y'umukobwa we icika feri itimukubita yitaba Imana. Ubwo uyu mukecuru yaravuye gukingirwa ari kumwe n'abagize umuryango we, ageze mu muhanda bibanga mu nda niko kuva mu modoka kugira ngo bifate amafoto, ariko nyakwigendera Edna akomeza kugenda mu muhanda yishimye. Nibwo imodoka y'umukobwa we yari iparitse ahantu hamanuka, yaje kwimanurira mugonga arapfa. Madame Edna Batista da Cruz yapfuye ku wa gatatu ubwo yaravuye ku bitaro gukingirwa COVID-19, hari kumwe n'abakobwa be babiri bari mu imyaka 61 n'umwe wahagaritse imodoka ngo babanze bifata amafoto ku muhanda ahari hari indabo nziza. Umukobwa nyakwigendera Edna yabwiye polisi ko yaparitse imodoka ahantu hahanamye hafi y'umuhanda arangije arayizimya, ngo iyi modoka yaje gusubira inyuma bitunguranye kubita uyu mukecuru wari uyihagaze imbere ahita yitura hasi arapfa. Abana b'uyu mukecuru nabo bahise bahungabana, kuri ubu barwariye mu bitaro. Mu yandi makuru havugwa hanze y'u Rwanda, Jeff Bezos washinze uruganda rwa Amazon yongeye gutungura n'ubwo yasubiraga ku mwanya wa mbere w'umuherwe ku isi. Ku munsi w'ejo nibwo Jeff Bezos yisubije intebe ye, aho hayikuyeho mugenzi we Elon Musk uyu washinze uruganda rwa Tesla. Nyuma yuko Elon Musk yahombye akayabo ka biliyoni 4,500,000 z'amadolari ya Amerika, Jeff Bezos wari uri ku mwanya wa kabiri yahise asubira ku mwanya wa mbere. Uyu n'ubundi yahozeho kuri biliyoni 191 z'amadolari, mu gihe Elon wasigaranye biliyoni 190 z'amadolari nk'uko ikinyamakuru CNN cyabigaragaje. Jeff Bezos yisubije umwanya wa mbere w'umuherwe wa mbere ku isi, inyuma y'uko yari aherutse gutangaza ko yeguye ku mwanya w'umuyobozi mukuru uruganda rwa Amazon uru yashinze. Kugeza ubu Jeff Bezos ni uyoboye urutonde rw'abaherwe ku isi, agakurikirwa na Elon Musk nawe wari umaze ibyumweru 6 ku mwanya wa mbere. Naho ku mwanya wa gatatu hari umuherwe Bill Gates, uyu ufite akayabo ka miliyari 193 z'amadolari ya Amerika.
Aha ni nawo dusoreje amakuru twawe twabateguriye muri aya masaha. Reka mbashimire mwese twabanye muri aya makuru. Shimira Jeff Niyonzima ruri ku buhanga bw'ibyuma. Kambararikire gukomeza gukurikira gahunda nziza BTN TV yabateguriye. Bararikira no kuza gukurikira amakuru ku isaha saa 12 ndetse ku isaha saa 3 ari amakuru ku buryo burambuye ntimuze gucikwa. Mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola, Imana ikomeza ibarinde.